Nabahaye ekuteri nyinshi ariko uyu munsi mbazaniye ekuteri zidasanzwe. Ni gute ushobora kugura ekuteri ugasangamo ekuteri, ugasangamo isaha ya smartwatch, ugasangamo imikoba ibiri muri iyi box. Reka twinjiremo twihuse hanyuma ndaza kubabwira igiciro. Ni make n'ubwa mbere ikintu kiguze gutya ukabisangamo bimeze bitya. Reba turahambuye. Ni ukuvuga ngo uyu ni umukoba, iyi ni isaha ya smartwatch nk'ibisanzwe nziza, wayibonye. Iyi ni isaha usangamo rwose nziza cyane, uhuza na telefone ukayitabiraho, ukaba wakora siporo n'ibindi, sinzi niba ifite umuriro. Hanyuma iyi saha imeze neza, se turayicaginga turebe. Ugasangamo na ekuteri za bluetooth zidasanzwe nziza, kandi ushobora kuba wagura nk'ibihumbi 15 ku ruhande izi ekuteri. None umbaze ko iyi box yose ndi kuyitangira ibihumbi 15, iyi box yose ibi byose birimo ibihumbi 15. Ni ukuvuga ngo izi ni ekuteri nziza ushobora gucaginga na cagi ya fantome ukazicomeka ngizi. Ubona ko ni ekuteri nziza, dore ngizi uzisangamo byose ku bihumbi 15, usangamo iyi saha ndetse n'imikoba ibiri. Mwabibonye ko izi ekuteri nazizanye papa, ngizi kabisa nziza kandi zimeze neza. Yego mumpamagare kuri nimero yanjye 078 18 94 utu ni udukuteri twiza usangamo, kandi ikindi usangamo n'umukoba mwiza. Iyi ni imikoba usangamo, uyu ni umukoba umwe wayo, umwe unafata neza. Reka nze tuwucomekemo ku bantu byagiye binanira mbereke uko bashyiramo iyi mikoba. Ushyiramo gutya kambibereke kugira ngo nuyigura utazampamagara umbaza ngo ese ngo bikora bite, ngo engineer ngo ibi bintu uko byananiye. Dore hano ubwo banza kwinjizamo kano, hanyuma warangiza nahangaha ukagashyiramo. Ujye ureba ino video yanjye kugira ngo bijye bigufasha. Hanyuma warangiza ugahita ushyiraho ukuboko kwawe. Urabona ko hano ushobora guhita ucomekamo gutya. Uyu ni umukoba uzana mudasanzwe, ya mikoba ngo yoroshye ngo ipfu busa. Reka mite nambara urebe. Noneho ikiza cyabyo hano uhita wayibonye iyi saha ko ntisanzwe. Dore n'undi mukoba wa reserve ku mafaranga byose ibihumbi 15. Yes, hello. Hello. Ku mafaranga ibihumbi 15. Hello. Oui. Ndaje nkuvugishe. Ku mafaranga ibihumbi 15. Wayibonye ko ibihumbi 15 uba wambaye isaha ya smartwatch. Iyi saha turaze turayicaginga, sharijeri yayo nyiguhanamo nayo ibiri hano munsi. Mwayibonye agacagi kayo uterekaho ku gasahane. Ni ukuvuga ngo iyi saha ya smartwatch rero ni ukuvuga ngo uyisangamo n'iyi mikoba yayo ibiri ku mafaranga 15, ugasangamo n'izi ekuteri. Iyi ni sharijeri yayo. Ni ukuvuga ngo rero murabona ko ushobora kuba wayambara rwose imeze neza nk'abantu bakora siporo. Urumva ko hano karashishuka ngo wabibonye? Yego, wabibonye ko ari isaha imeze neza, kwa kundi ngo isaha ngo buntu buracomokoka birafashemo papa. Reba, wabibonye? Wayibonye ku bihumbi 15, wabibonye? Hanyuma n'indi mikoba nayo ushobora kugenda ushyiramo ya indi isanzwe. Urabizi ko waguraga iyi saha nkaguhana n'uyu mukoba gusa, none hiyongereho undi, hakiyongeraho n'izi ekuteri za bluetooth. Ubu byose ni ku mafaranga 15. Nzajya mbiguhera ibi bintu byose. Nuvuga ngo gusharije iyi saha rero ntago bigora, nkuko nagiye mbibabwira, ntago bigoye. Nuvuga ngo kugira ngo isaha uyicaginge ni ugufata kano kantu ukagaterekaho gusa, naka gasahano ufata ugaterekaho. Hano iyo ugize gutya ntibifate, hano haba hariho rukuruzi uhita ucomeka mu gitwe. Nuvuga ngo hano uterekaho, aha hari rukuruzi, warangiza ugacomeka mu gitwe cyayo. Izi saha rero nazizanye ku bwinshi, ni ibihumbi 15 byose. Nguha iyi box byose byuzuyemo gutya, byose mbiguha biri full mukoko, icyo bita full mukoko. Wayibonye papa? Murabona ko aka kantu kagakoba bazanye bashyizeho ni keza cyane, ndumva gakomeye. Nk'abantu bakora siporo kano kantu bazajya bakambara neza cyane. Niba batari na siporo, aka ni akantu wanamesa ukakamesa ugasanga kararyoshye, karasa neza. Rero ni igikondo sejemu hano nkorera. Hano abamotari baparika hano aho bita kwa jetiri, hafi aha uhageze uhita umpamagara. Hano motari ziba ziparitse ari nyinshi. Yego, hano ku kigo kinini cya wasake cy'amashanyarazi ushobora kuhagera ugahita umpamagara ati engineer ko mpageze uri hehe.
hahita nkugeraho 5/5. uhita umpamagara ugeze hano kuri rege ku kigo kinini cy'amashanyarazi Gikondo hano sejemu. ubwo rero izi saha abatari abacikanywe nazizanye, hari piyese 50 gusa. niba nkubwiye ngo piyese 50 gusa, ejo ntuzampamagara umbaza ngo ziracyahari, umpamagara ejo umbaza ngo ziracyahari nkisekera. ikintu nimba ngishyizeho nkubwira ngo hari piyese 50, ubwo menya ko ntazihari. yego, niba nkubwiye ngo hari piyese 50, menya ko nta kintu gihari, ubwo zarangiye. mpamagara mu ba mbere 0788 18 abanyandikira kuri WhatsApp ugasanga uranyandikiye ngo utegereje ko nzagusubiza mu minsi 3. urumva rero bisaba ngo uhore wandika nimero yawe igi hejuru nkubone. ngiyi Nguhana byose biri box bifunze gutya ku bihumbi 15 papa. twagiye rero ni mu mpamagare ndahari ku bwanyu, nta kintu ntazabima. izi nzizanye kugira ngo mbahoza amarira abantu bagiye babahenda. ni gute babahereza ibintu bya makeya bidafite kari? nuvuga ngo ahangaha ni ya saha nabaheraga 15 ifite karite, ariko noneho nyizanye ifite karite irimo imikoba 2, ikaba irimo na kuteri za bluetooth na chargeur yayo, byose nkabiguha byuzuye. hari piyese 50 zonyine, ubwo ndabivuze ubandwa amazimwe ngo abandwa habona, ngo sinzi uko bavuga ngo ngarabugarama, sinzi uko baca uwo mugani. nizere ko rero mugiye kungeraho mukagenda mufata izi kuteri. ngizi ni nziza. iyi saha urambaza ngo ese ikora ibiki n'ibiki? ngibi byose ibyo igenda ikora ngibi wabibonye ahangaha inyuma, nawe wagenda ubyisomera. ngewe rwose nzabaho utuntu twiza kugira ngo mujye mwishima. nuvuga ngo rero abantu bari bagiye bagura, iki ni igiciro mbazaniye cya promosiyo, twahita promosiyo. iyi saha handi uzagenda uyigura ibihumbi 35, uzayigura 45. iyi bluetooth yonyine ntabwo wayigura munsi ya 15. abantu bambaza atareka injini ibi bintu bikurahe. ubu rero twagiye ni mu mpamagara injiniya naje 5/5 mbakubita utuntu tw'ubwenge twiza kandi tudasanzwe. izi nizo mbazaniye rero kugira ngo mugende mwese zibageraho. abantu bazikeneye rero mugende mu mpamagara, naje kubwanya hanga kugira ngo ngenda mbaha ibikoresho byiza bya electronic. umuntu udasobanukiwe ayandike muri comment ambaza ati iki injiniya ntabwo nkisobanukiwe, hanyuma ubutaha umbwira uti uzatuzanire kano kantu. nkeneye comment z'ibintu mukeneye hano byose muri comment ahangaha nzagende mbizana. muri comment munyandikire muti injiniya dukeneye bino bintu, hanyuma iyo liste nyandike nzagende mbazanira ibintu bikeneye. abanyatse udukamera dutoya mwese ndabibuka, abagiye banyaka ibitelefone bifite biriya bifite antene mwese ndabibuka. izo comment rero mugende muzandika, hanyuma ibi bintu byanyu mwese bigende bibageraho. nkeneye ko buri muntu azajya abona igikoresho cye, kandi ndabizi ko muzagenda mubibona. twagiye rero ni mu mpamagare 0788 18 abantu bandika nimero nabi mpora nyisubiramo, ni 0788 nizere ko mwese rero mubisobanukiwe. reka dusubire muri video y'ubutaha mbagezaho kandi kantu keza k'ubwenge, mpora mbaha update buri munsi. ciao ciao.